Bible. Ibi bintu ntago uzabishobora. Hey! You could be channel imwe umusobanuzi umukeye kandi utunganye ukomoka ku ntumwa. Hey! Bimeze bite rero? Twigarukiye Igwe Media. Rock Entertainment ku bufatanye. Icyaba cyo kuri Metre Nzovu. Ndagira ngo mwibutse mu gice cya mbere Metre Nzovu yari yambaye ibirombe bye anwa ku mazi ayanyinyira gake gake byose tuduri cyamamare. Mupampe mbona bihita n'umupampe w'umujangweri. Izi ni incamake sibyo twabonye mu gice cya mbere. Metre Nzovu yabonye yamuteje umugore mbona bihita arakubitwa ibyo mu gice cya mbere. Hey! Chamachi! Ukore ne wibuke ni Metresse! Mugice! Cha kabiri Metre Nzovu yitorezaga ku mafero butu! Abona umupampe w'umujangwiri! Ku mutwe! Hey! Atunganye mu byose! Ye urani tuma ugenda umugabanya kusha! Byose nibyo twabonye! Yeah! Metre Nzovu! Master w'imyuko! Imana y'imyuko! Punch! Wari umugore! Imana y'iminyuko! Metre Nzovu! Mu gice cya gatatu nanone wibuka mbona bihita yafashe umukozi baturanye nawe amuzana mu rugo kwa bosi kwirwanaho agira ngo azature umuntu hasi. Twarabibonye! Metre koko naguhisha iki? Reka rero turebe episode ya gatanu. Igwe Media ifatanije na X Nation Rock Entertainment ku bufatanye Metre Nzovu episode ya gatanu. Dutangiye gute rero? Dutangiriye hano barakwerekana umugide. Hey! Nyagasani ari kumwe n'umukera rugendo buretse nta kintu mubonye buretse urebe Metre Nzovu yapfuye. Metre Nzovu yapfuye. Tuheruka Metre Nzovu ari gukubita uwamwibye. Metre Nzovu yapfuye ate? Barakwereka wa mukerarugendo yaje hano akora ku maraso ya Metre Nzovu arayihumuriza. Uyu mukerarugendo asa nk'ufite imbaraga zidasanzwe. Akimara kuyihumuriza ahita abona inkomoko y'ayo maraso ya Metre Nzovu. Metre Nzovu inkomoko ye burya ntabwo ari ku isi. Metre Nzovu amaraso ye ntabwo ari kuri iyi si yacu aturuka mu gicu. Biriya bintu ariko mubona mubibonye. Umukerarugendo ufite imbaraga zidasanzwe yihumurije amaraso ya Metre Nzovu. Kano kantu karebe witonze. Inkomoko ya Metre Nzovu umugabo akomoka iyo ruguru. Hey! Metre Nzovu akomoka iyo hejuru mu kirere mu isanzure. Metre Nzovu yapfuye. Reka bagusubize inyuma iminota 30 mbere yuko Metre Nzovu apfa. Byagenze bite? Yishwe n'iki? Cyagirwa twasiga Metre Nzovu ari gukubita cya gisambo. Igisambo cyemeye kuruka. Ubundi nta gisambo kiruka nk'uko uzi ko ntaho kiruka. Metre Nzovu yazanye igisambo. Tugende nkwereka ibyo n'ibyo aho nabisize. Metre Nzovu avayo n'umupampe w'umujangweri. Rero bita mbona bihita. Uyaje kwerekana ibyo y'ibyo aho biri. Boro zanjye ziri. Uyaje kuruka. Ziri hakurya iri. Mvuze ngo iki? Metre Nzovu uramubona ariko ntagajya biraba mvuse ngo iki gisambo gico turagataye turitaye Francise umujangweri mbona bihita inyuma umujangweri w'umupampe mbona bihita bari mu ishyamba gisambo kigiye kumwereka imitungo iri gico muri iryo shyamba shamba harimo ininja mbona bihita ntacyo numvishe muri iryo shamba harimo abapape n'utuyuyuzi utamenya ni bande nta kintu mu ishamba harimo ababangutse gutyo mama we nta bantu mbonye mu ishamba nyiritayeye dore inyuma yabo mbona bihita yikanga nta kintu numvishe mbona bihita hakunino ishyamba ririmo ninja ishyamba si ryaru dore ishyamba mbona bihita aricyo yumvishe umupampa w'umujangweri mbona bihita shyira imoto hasi bano
bandi kiki ni bandi ninje shatu siri muri iri shyamba mama we ninje shatu ni shyamba ne dodo hey kure yimuta mbona bihita dore buryo basuhuzanyamo neza neza wagira ngo ni baba pampi tuzanyo yabo basuhuzanye nk'aba pampi bacu tuzi bete n'inzofu yaje hano uranyereka imitungo yanjye ahaniri mbona bihitagarara hano igisambo kugira ngo cyarahagaze kije kumwereka imitungo kibyaye tugenda unyereka imitungo nta nkokiruka kirabanza kiramubara ni igisambo kibara metere nzofu kitoze kuguza bawashi mayijari tutsuki hey dara sarama metere nzofu cyaramwubikiriye kirakubita buriya gukubita ni ukubikira metere nzofu mutwa mu gihorori punch kitu kifunga turakiriryo turi foto mupapa umushagweri umushagweri igisambo cyita kinimurika turakiriryo ariko kiba kinariho ni igisambo cy'ikinyakiriryo iwo haho hantu twari turi aho umukerarugendo ubwo bakubitaga metere nzovu barakwereka wari uhari hey hari umukerarugendo w'iviriyo za rubaya muri masisi ifite ibaraga bidasanzwe reka kunari kumwe n'umugida mwereka uriya musozi ni urukara yiciyeho wa muzungu wa muzungu aramaze kumwica akurigiriya amwirika hano ku kirenge cya ruganzo none se roka sobanura ya filime abakerarugendo bose baje mu Rwanda nuko baza babaza metere nzofu bari kumukubita bamuhetse mapyisi nawe undebera urwego ibintu biba bimaze kugeraho metere nzofu bamukubise bamuteruye bamwima n'umwanya wo gutora amabuye paci kuri iryinyo metere nzofu bari kumukubita bamuhetse mapyisi uzi umuntu rwo kubita gutoriye akakwima n'umwanya wo gutora amabuye bano barareba hey kakato bamukura amenyo ihishe hari abari hafi aho metere nzovu yarakubiswe metere nzovu nuko bamwishe bamuzana mu cyobo metere nzovu asa nkaho yari yiteguwe metere nzovu ibye nuko byagenze hey dore ba abapampe ba metere nzovu nyagasani shitani tuwa mafaranga yacu nibo bagambaniye metere nzovu ndayabaha kuri telefone abapampe ba metere nzovu nibo bamugambaniye buriya nta muntu n'umwe ukwiye kwizera ibaza abapampe metere nzovu yizeraga nibo bamugambaniye none metere nzovu arapfuye nawe ujye undebera igisambo cyatanze umufungo metere nzovu bamuzanye bamuta mu gaco buri gisambo bari bazi ko narukasa nta gisambo kibyo kijya kiruka kirimanukira ubundi nari imvugo kwimanukira aturutse buri gisambo bibiri ivuga ko neza azaza ngo nk'igisambo urupfa igisambo urwego kiba kimaze kugeraho mu bantu bose bari ku isi ngo Yesu najya kugaruka azaza nk'igisambo abikuvuga byibura ngo azaza nk'umusobanuzi ako nino hari ababirebaga byose metere nzovu apfuye hari abari kubireba harimo umukerarugendo wiviriye za rubaya metere nzovu ari hano buritsi buritsi wisara uyu mukerarugendo afite imbaraga zidasanzwe hey twabibonye areba metere nzovu metere nzovu arimo hano ndagira ngo ukurikire filime ni hano twatangiriye filime yacu rero mukerarugendo urabona afite imbaraga bidasanzwe yagize gutya yihumuriza amaso ya metere nzovu akiyihumuriza dore inkomoko ya metere nzovu burya ni mu isanzure ni mu kirere niyo hejuru nimba ari kuwe mu bumbi gusa metere nzovu ntagakomoka kuri iyi si yacu burya mama we mumvumve ntabwo tumutabara se oya uyu mwihorere atuye ntabwo tumutabara mwihorere ntese bosi kubera iki kuko ni kumva urupfu aha hafi ariko rwatinye kugera kuri uyu mugabo uri kumva amagambo ariko umukerarugendo ugenda ufite imbaraga bidasanzwe ati hano ndi kumva urupfu ariko rwatinye kwegera metere nzovu hey kubera iki se uyu watoranyijwe watoranyijwe iyi ni intare y'umujyi iyi ni intare y'umujyi wa kigali intare y'umujyi wa kigali intare y'umujyi wa kigali ngo n'urupfu rwayitinye twimanukire ako kanya barakwereka ikirere cyaragiye kirahinduka ahari saa munani z'amanywa hahise amubwira kabiri bitewe n'urupfu rwa metere nzovu izuba rirarenze
kurenga ari ku manywa yabo ishuru mirabyira kubita ikirere kigabanyamo kabiri kubera ubupfu rw'intare y'umujyi wa Kigali. Mama we mbega urwego metere nzovari wowe umugabo wamwishe ku manywa barakwereka habaye ubwira kabiri imirabyira kubita igicu kirahinduka isigabanyamo ijuru ryigabanyamo ibice bibiri nyagasani metere nzovu ntasanzwe. Mama we inde bari basukuye puye inde icyamamare nzovu wabari bazi ko bishe icyamamare nuko kigarukiye. Mama we master buri cyamamare bari bazi ko bakishe yaje hano ku musozi kugasengera k'umusozi mugabo arabanza yikuramo ishati metere nzovu arabanza areba mu kirere ku nkomoko ye twabonye ko adakomoka inaha arabanza asaba imbaraga bituruka iwabo hejuru arabanza aramedita neza yitonze metere nzovu imyuka arayususa arangije apfuka manu ku gasongero k'umusozi ntagira gukurikira filime witonze ibaze apfuka manu kurikira filime metere nzovu yagurutse yerekeza ku wundi mubumbe. Mama we metere nzovu katore yagurutse yerekeza ku wundi mubumbe menye giye kuzana imbaraga zidasanzwe aho komoka iwabo ibaze metere nzovu muri episode z'ubutaha yagarukanye imbaraga bidasanzwe bitume ukora subscribe ukande no kunzogera yari roki nk'ibisanzwe abamuzi ntibamugereranya abamumenye ntibamushidikanyaho. Ciao ciao ndabakunda utazacikona episode z'ubutaha.